Amakuru yawe mwa? Amakuru ni meza. Ndabona rwose akaze ko ndenze ari kwishe. Inzara se? Inzara se shaho, ko ariya basogokuruza bose nta n'umwe utarasonzaga no ku ngoma ya kera. Nyamara ibiryo biriho, urebye imisozi rwose urabona ari icyatsi. Reba shange, isi yambanye ikiyaga gitoya, mwebwe yababanye inyanja, amafaranga ni ugutoragura. Ariko nawe ngo ugiye ukora, sinzi niba umuntu wese mu minsi yashize ngo niba warabonye akazi, ndetse ngo niba utarasinya kontara, niba ari ibiki ugiyeho, ariko wakomeza ugakora da, buriya ejo heza hazaza ni umuriro. None se iyo ubona mu rugo barya, ugira ngo hari ikibazo amafaranga atarashyira kuri konti? Akazi karahagaze ariko ubuzima ntibwahagaze, imbaraga turacyazifite, turacyakora. Nziza pe. Urebye n'ubu hashize iminsi tutabonana, ubona nta kintu ubaye. Ibijyanye n'akazi gashyashya se ufite, numvise ngo ikoranabuhanga kameze gake? Nyine abantu benshi uba ubona bampinze. Ariko njyewe nyine nsigaye nkora kuri YouTube cyane, niho nsigaye nkunda gukorera. Ukora kuri YouTube? Uri umunyamakuru se? Oya, nyine hari uburyo nigeze kumva umunyamakuru hano iwacu muri karitsiye, akunda kuvuga ku bintu cyane, ko iyo umuntu arebye YouTube cyane, ukajya ufata nka bundle z'ukwezi ugashyiramo, urumva niyo nashyiramo 20,000 njye mba ngira ngo mpite mba monetize. Irahira. Niko kazi nikorera muri iyi minsi, ariko ntabwo barampemba. Mbese kugira ngo umuntu abe monetize bisaba ko washyiraho bundle nyinshi? Nyine hari umunyamakuru duturanye hano muri karitsiye, aya akunda gukorera kuri izi radiyo nyine zo mu gihugu cy'iwacu, ariko nakunze no kumva no kuri radiyo zo hanze, kubera ko nzi ururimi rw'Icyongereza, nkajya ntega amatwi. None hari uburyo umuntu afata agashyira bundle muri telefone, ugashyiramo nk'iz'ukwezi, ukajya ukunda kureba cyane, noneho uko ugenda ureba cyane niko YouTube igenda ikubona nyine. Ni ukuvuga ngo ushatse kubabwira ko ureba ibintu byose byo kuri YouTube? Ibintu byose byo kuri YouTube nkunda kureba cyane cyane, wenda nk'ibyo mu Rwanda, wenda urabona nka ziriya channel za ba Rudubi TV, hariya hose nkunda kureba, ariko noneho ahanini nkunda kureba ziriya z'inyamahanga, wenda urabona nka ba Jackie Chan n'abandi baba bafite amafilime umuntu ashobora kureba igihe kirekire, noneho YouTube ikazaguhemba. Ndahira, iyo muze kureba inyarwanda, iyo Rudubi nigeze kuyireba, harimo umugabo gusa ukunda gukina usambana. Asambana? Njyewe nta nyine, njyewe ndabireba nyine, urumva njyewe icyo mba nshaka None se uko kureba. Ni ukuvuga ngo urebye iba wenda urara mwese guhembwa gute? Bamwe buri umukozi wa YouTube, umukozi wa YouTube ni gukorana YouTube, wowe inyungu zawe muri YouTube ni izihe muri ibyo bikorwa? Nyine njyewe nkunda kureba cyane kuri YouTube, noneho nyine hari umunyamakuru wo muri karitsiye nyine, nk'uko nahoze mbikubwiye, yaravuze ngo iyo ukunze kureba cyane, ukareba cyane nyine, kwa kundi umuntu akunda kureba amasaha menshi adakuraho amaso nyine, ngo YouTube buriya bo baba bakureba. Ayiwe, ni ukuvuga ngo buriya YouTube rero ntabwo bakuzi, ahubwo bazi abo ngabo ureba. Ni ukuvuga ngo YouTube kugeza uyu munsi nta nubwo bakuzi. Ariko sha, abantu bo muri iyi minsi burya mwabaye abanyamujyi koko. Wowe ushobora kuba ko ninjiza umuntu uzi gusoma Icyongereza n'Igifaransa. Reka nkubaze ibibazo. Ufite ikarita y'akazi? Si ikarita y'akazi se kuri YouTube se umuntu nakora mugani? Nyine bavuze ko nyine 15 dukora mu rugo, ariko umunsi corona yarangiye nzajya nyaruka ngende. Urumva nshobora no kuzabaza nk'uko tugenda dukominikana kuri YouTube nyine, ukuntu umuntu aba agenda areba bo n'ahandi bita muri comment, na share na subscribe. Irabikora se? Yes, hariya niho nkunda kubikorera. Urabona Noneho iyo kubona kuri mbikoze buriya bahita babona ko nyine intero yageze, niba bayireba bazampemba kubera akazi nyine. Gukora buriya jya ukomeza gukora comment. Ushobora gusanga wenda izo channel ba manager bazo bashobora kuzaguhamagara. Kandi buriya ahubwo njyewe nagize ngo Nk'umukiriya mwiza. Oya, njye nase oya, ariko wowe uri n'umuturage. Ubundi njyewe ukuntu mba nyireba, sibyo, ndareba cyane, noneho uko nyireba urabona ko baba bakina nyine kuriya tuba duhuza n'amaso, buriya baba banzi. Baba bakureba. Bivuze ngo baramutse bageze no muri karitsiye iwacu bahita bashobora kumenya ngo umuntu usa gutya na gutya nyine, bakwereka n'ifoto nyine, kubera ko nkunda kubareba Ukunda cyane. kubareba. Nawe se? Rero nk'umuntu ukorera ibyo bintu mu rugo, hari ibintu abakoresha basaba. Mbere yo kujya mu rugo ugomba kuba ufite ikarita y'akazi, ugomba kuba warigeze kugiraho ibiro nyine kugira ngo uve muri ibyo biro ujye gukorera mu rugo. Ikindi kintu bagusaba ni ibikoresho by'akazi. Ugomba kuba ufite ibyo bikoresho by'akazi, ukabivana mu kazi ukabikoreshereza mu rugo, ariko na nyuma umukoresha akazagenzura ko ibyo wakoreye mu rugo byatanze umusaruro. Uzi ushaka kuvuga ko Bagaragaza gute igihe ko ibyo kirekire ukorera mu maze rugo nkora byatanze umusaruro? Mbese igihe ushaka kuvuga ko igihe kirekire maze nkora njye nta mafaranga nigeze ninjiza ubwo narebaga biriya bintu, cyangwa se nta n'umukoresha ngira? None se akazi kose ni badge? None se mwarimu agira badge harya? Akamvuze ko nta mafaranga winjije. Nese umukarani nawe agira badge, cyo koze isarubeti wenda byo ikirango cya YouTube se sinakibonye gutya, nzagira gutya bankoreye ikirango cya YouTube, nindangiza nshyire nko ku ishati nambara gutya. Ntabwo navuga ko nta mafaranga winjije, kuko ibyo bintu ukora bizamura sinema nyarwanda. Ni ikintu cyiza rwose, ku buryo ubutaha ushobora kuzaguha amashyi. Amashyi? Ikindi, buriya biriya biganiro bitambuka kuri YouTube birafasha. Hariho ibyigisha mu buzima busanzwe, hari abigisha amashuri byo mu ishuri, hari abigisha iby'urukundo, hari abigisha ibijyanye n'imiti, ibijyanye no kwa muganga, hari ibijyanye n'umutekano, hari ibijyanye n'ubuzima mu buryo butandukanye. Ariko se urakomeje ushaka kuvuga ko igihe cyose namaze ndeba, uzi ko maze gutakaza amafaranga 200,000 buri munsi, ndareba uvuga ngo ngenda ngura abonoma z'ukwezi, ushaka kuvuga ko igihe cyose nahereye ndeba njyewe nta mafaranga ninjize? Uracyari na muto, umaze gutakaza 200,000 byonyine. None se minerval y'igihembwe ni amafaranga angahe? Amasomo yose wize, kuko nta ibintu byose ibintu batanga kuri, urugero nko nka rudubi, usanga bigisha ibijyanye n'imico n'imibanire. Ibyo bintu wize, ukeka ko yabaye waragenda ukajya nko mu ishuri, abarimu baba barakwigisha, wari wishyuye amafaranga angahe? Za uniforme. Ese njye ndi kwishyura minerval ko ndi gukora amafaranga kugira ngo abana bazige? Nyine wari urimo wiga, ushobora kuzabigisha. Ariko abantu bo muri iyi minsi mwabonye musigaranye akazi mugira ngo twebwe ahari tuba twirwa duhamba imbwa. Oya, njyewe mfite amakuru asobanutse ko uko ndeba kuri YouTube inshuro nyinshi ariko nzabona amafaranga, na ndetse njyewe izina ryanjye rizamonetize, kuko buriya ngo na email yanjye baba bayireba. Monetize se kandi ni ibiki? Yego. Monetize ni ibiki? Yego. Ubuze tuvuge ko monetize utazi ibyo ari byo? Ni ururimi rw'amahanga sha. Reka nanjye ndeba mu rwego rwawe, nanjye ndareba. Nyine ni ukuvuga ngo monetize. Ni uburyo bijya binanira no kubisobanura mu Kinyarwanda, buriya amagambo. Cyangwa ari muri bya numva ngo bya mobile money. Ya mobile money. Monetize ni nk'ibyo byose. Urabihuza nyine ni MM. Ni ukuvuga ngo icyo gihe cyose umaze rero, njye ntabwo nabifata nk'aho ari umwanya wangije, ahubwo ndabifata nk'igihe gikomeye. Igihe gikomeye? Kuko hari amasomo ahambaye wavanye muri ibyo bintu byose wabashe kumenya, wabashe kwiga. Urugero, nimba warabonye umuntu arwana n'undi akamutera ingumi, ntabwo umuntu ashaka kugutera ingumi ngo uhagarare hamwe igufate. Akoze bikomeza kunyigisha byari tuve no mu byo gutebya, uvuge nk'umuntu w'umugabo. Ubundi ushaka kumbwira ko njye igihe cyose namaze ndeba ntacyo nigeze mwinjiza koko mu buzima? Warinjije nyine, hari abantu bateye imbere nawe kandi bateye mu bijyanye n'ubumenyi n'imyitwarire. N'urwo rugero nari nkuhaye, niba warabonye aho umuntu bamutera ingumi wenda hakavamo nk'iryinyo, ntabwo umuntu yagutera ingumi ngo utege umutwe ku buryo iryinyo rishobora kuvamo. Nawe ntushobora gutera umuntu ingume kubera ko uzi neza ko uyimuteye ntabwo byakuryohera, ahubwo ushobora gusanga wisanze hehe muri rido. Ariko uzi ko utangiye kunca intege kugira ngo business yanjye nyereke ahari. Uri ahubwo komeza. Nese uri kumva ibaza uteye umuntu ingume utazi ko ari ibintu bibi. None se 200,000 bivuze ngo nta na rimwe rizigera rigaruka, yaragiye burundu. Oya, wishyura mu minerval nye n'isomo ry'ubuzima. Ariko se abantu bo muri iyi minsi musigaye mugira ishyari. Ubu uragira ngo noneho mve kuri YouTube ne kujya nkomeza kureba kugira ngo nanjye ninjize amafaranga, hanyuma mwebwe mujye mubikora mwinjize imiryango yanyu mugomeze mukine, ngiye nkomeze nkene. Ariko munyangira iki? Nyine ikibazo gikomeye buriya wari ibintu wambwiye gukora share. Share na like buriya ndabikunda cyane. Noneho ugera muri comment, uzi ko ngiye umuntu ukunda gukomentinga cyane, ukajya ubona barimo baransubiza bavuga ngo rwose ngo uradukurikirana cyane. Ni ukuvuga ngo icyo ntegereje ni ibihembo kandi amafaranga arimo. Ndaza kuza gufata akanya ndebe ibyo bintu ukunze gutaha umwanya, nk'iya channel nigeze kumva umbwira ndebe ibintu binyuraho. Nigeze kuyirebaho rimwe, umuntu hari ibintu bigisha nawe isomo nakuyemo niba iryo nawe wavanye. Ariko shaje reka gukina abantu ku mubyimba. Urumva ushaka kungira ngewe umuntu wize amashuri yanjye nka kaminuza nkigana za kaminuza, ubu ushaka kunginijije ku buryo wumva ko ibintu byose numvishe kuri radiyo na ndetse n'ibyo nkunda kubona ku ikoranabuhanga ngewe mbiyobewe. Ashani mukajya mugira ni ya mashyari yanyu nyine yo mu gace nyine mwanga abantu, sibyo? No kuba noneho dufite icyo dupfana mu muryango buriya, nayo hari buriya abantu bo mu miryango bakunda gupingana nyine, barakumbwiye ukunda kugira jalousie cyane. Ifosotere wenda nushaka ubyihoreye tuve kuri ibyo ngibyo tubyihoreye. Dore ikindi kiganiro buriya nuko tudaheruka gusangira, Madamu yari yansabye ko bazazana wa mwana wanjye tukazajya gusura serumu. Ngo? Niyo uzazane wa mwana tuzajyana ajye gusura serumu. Njyewe ibintu by'imiryango yanabishingutsemo. Umuntu adakoze muri iyi minsi kabisa, isi iragenda tuba abakapitalisite. Ntabwo ibintu by'imiryango se kugira ngo biracyagezweho muri iyi minsi. Aho guta umwanya ujya gusura abantu, wajya nko kuri channel ya YouTube ugakomeza ukirebera nk'ubu umunsi wampembye icyo koze nzakugurira icupa. Nyamara ni ukuri, ejo navuye na nyarume, yambwiye ko rwose bafata wa mwana tukagenda ugasura serumu. Nta kintu, ntabwo babura ikintu bakumara kwerekana umwana. Njyewe ndahuze muri iyi minsi. Ariko kubera iki Mfite akazi kenshi. Kuko isi batinya kujya mu miryango. Ahubwo se wajya mu muryango nta n'amafaranga y'icupa no kugura ikesi koko? Urumva njyewe najya muri ibyo birori nta n'iyo gutwerera? Ariko abana nyine nibura bakamenyana n'abakurambere. Nibamara gukura bazijyana. Ese ni ngombwa ngo abana banjye nzajya nibwo mbaherekeza, nzabereka ku ikarita, mbereka aho data yahoze atuye na mama n'abandi nabo benshi, cyangwa niba banekeneye bazaze no kubatwara? Cyangwa nabo baracyagendera kuri ya migenzo imwe y'abubu, ngo abakurambere ngo ni abantu babi, ngo bagutera, ngo bakwica, ngo bagira gute. None se umuntu wavutse mbere yawe umwita ngo iki? Umuntu wavutse mbere yanjye, ubwo nyine ibyo byarahise nyine. Bibiliya iravuga ngo ibya kera tubyibagirwe. Ni umukurambere, ni uwavutse mbere, ni Oya sha, ibyo ngibyo ni iby'abaragura n'abantuza n'abaterekera. Njyewe ibyo bintu bya kera by'abakurambere n'ibiki byose byavuyeho. Ubusa Aburahamu umuryango urakizihiza cyangwa ukora anniversaire ye? Ariko twebwe turabikora kenshi mu masinagogi. Nyine ibyo nibyo bita guterekera. Ntabwo ibyo ngibyo ngiye, ntabwo njya mbikoreramo. Ubu ngewe ikintu mpanze amaso ni YouTube gusa kugira ngo mbashe kugaburira abana. Buriya serume pe azajya yirirwa yifuza umwana mu bure, akwifuza kubure. Usibye nanjye, none se ubundi nimpfa bazankura he? Nibabe babyitoza. Nyine bazakubara mu bakurambere. Ibyo ni ibyabo sha, ni ibyanyu. Ahubwo se babe bagutumye? Nyine navuye na nyarume, arambwira ngo nzohereze abana. Njye nubwire ko yakinnye batabona tike, bazanyohereza tike, nzagira nzabohereza nibanyohereza Uko tike. ukomeza gutinda rero, bambwiye ko bashobora kuzasohoka bakaza bakirebera abuzukuru. Nibasanga narimutse se? Bazashakisha, nta muntu ukibura. Ibi byuma by'ikoranabuhanga numvise se ngo waguhamagara kuri telefone, mbona bimwe ngo bya YouTube bigwaho. Ubwo se urimo uzaza kwitaba telefone kuri YouTube, bavuga ko Ahubwo bakuzi, ntibazagusanga. Uzi ko.